Nidani bisanzwe Dawidi wahoze nishamba Ubu ni wanami Mefimba sheti waripunti Aha ubutware Uwari susu kukwa Naju mfiti shango Naratungu wa Niti baraka Niti baraka Niti baraka kusaha Nityo ya koze Nityo ya koze chera Nityo ya koze none Niti za kona Niti baraka Ureime chinti jamarembo Masika nyuru jingo gachu Unatima na ma Wavuganiye Wavuganiye na wabisho Kure ili chiti jamarejo Masika mjibujiko kachura tkima na ma Nantira Nantira na msinti Naka choko mutamarwa Ushime Amina Imani shime Umugambi wimana Nyutu netuliho Umugambi wimana Watukule humaku Umugambi wimana Wakana kuna marira Umugambi wimana Watukisho kuyumba Umugambi wimana Watukue kutse manitari Umugambi wimana Watukue mukawari Yalo Raba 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 Mungu chumairo ni chimana Haleluya chumairo ni chimana Zaburi nsha Harishkiri kama karatono eshe Yusui muwe nuru kuto Mumi sosino mumi maya umu Arahamagara n'urukundo muraho turabishimiye cyane nyagatovu shimye imana itugejeje ahangaha katuramura ibiganza dutanga intashyo izina rya Yesu mushuko wacu waraza mu kanya yabanje gushyingira ubukwe batubwiye ko ari buze mu kanya mutagira ngo twaje turi intama zitagira umwongeri imana ishimye twishimiye kuba nyagatovu twishimiye kubona korari Gorigota twishimiye kubona korari Moria n'izindi Atuka dufite amatsiko yo kugera ahangaha twabanezerewe cyane Imana ibahe umugisha by'umwihariko abanyamasengesho mwari ahisemo kudutumira kuza mu giterane cy'abanyamasengesho n'ibintu byiza cyane twishimiye kongera kubona Papa Samuel twabanye Kabuga imyaka myinshi ni umunyakabuga uriya aheruka Salemi itarakura Imana Thank you.
kurenza ibyo dusaba hoy washa ibasha gukora cyane birenza ibyo dusaba tuvuge ngo imana ibasha ibasha gukora cyane birenza ibyo dusaba hoy washa ibasha gukora cyane birenza ibyo dusaba imana yacu washa ibasha gukora cyane birenza ibyo dusaba yashyize indirimbo nshya mu kanwa kanjye ibineza neza byarandenze nahawe umugisha yambiduriye izina angira umutware uwari isuzugurwa nanjye ufite ijambo naratunguwe yambiduriye amateka yabikoze birenze uko nabikekaga imana ibasha ibasha gukora cyane birenze ibyo dusaba ibasha gukiza cyane birenze ibyo tubona imbaraga zayo zidukoreramo zihora zibyemeza mana urashoboye mana yacu ibasha ibasha gukora cyane birenze ibyo dusaba ibasha gukiza cyane birenze ibyo tubona imbaraga zayo zidukoreramo zihora zitemeza mana urashoboye oh imana yacu ibasha ibasha gukora cyane birenze ibyo dusaba ibasha gukiza cyane birenze ibyo tubona imbaraga zayo zidukoreramo zihora zitemeza mana urashoboye Urashoboye kumanywa ihangu urashoboye ibo urashoboye
ariko turashima Imana duhungira munsi y'amababa yayo ko twamaze kumenya ko ishoboye igashobora ibyo abantu bananiwe. Imana twongere tuyikomera amashyini mundu. Imana irashoboye. Nancy,
shime mana wana tulejele manishe iyumanu weno gukora na wangu koma mungo kora na mujichuku chani zoro imirimo ya wira komeza iyumanu weno gukora na wangu koma mungo kora na mujichuku chani zoro imirimo ya wira komeza imbaraga z'abantu aho zirangirira ni uhera ukora kuko uri Imana ikomeye ubwenge bw'abaganga aho burangirira mana we ni uhera ukora kuko uri Imana ikomeye ubwenge bw'amamisi aho burangirira mana we ni uhera ukora kuko uri Imana ikomeye ubwenge bw'amamisi aho murangirira yoyoyo ni uhera ukora kuko uri Imana ihambaye nta nzira nta nsinzi nta gace ko gutabarwa ushime Imana waraturengeye nta nzira nta nsinzi nta gace ko gutabarwa ushime nanzira nansinzi nagacho kagutabarwa ushime mwami wa nanzira nansinzi nanzira nansinzi nanzira nansinzi nanzira nansinzi Nanzira nansinzi nagacho ko gutabarwa ushime Imana waraturengeye wavuganiye n'ababisha urayibikingi by'amarembo Who we take away? Who we take away? Who we take away?
zibabera amaso gusa uribuza kiza uwiteka uwiteka abatari wowe mama isuri bayaratembanye oh wabuganiye wabuganiye n'ababisha kure y'ibikingi by'amarembo wasiganye ubugingo bwacu unatwimana mana wavuganiye wavuganiye n'ababisha kure kure y'ibikingi by'amarembo yego wasiganye ubugingo bwacu unatwimana mana nanzira nanzira natsinzi n'agacu ko gutabarwa ushimwe amina waraturengeye nanzira nanzira Ndiyako dusubire mako gatera twongera turirimbe. Abantu bibuka ko Imana yabarengeye. Nanzira. Natsinzi. Ntagacuko gutabarwa. Ubona nanzira. Ubona nta papa, ubona nta mama, ubona nta tante, ubona nta uncle. Ariko Imana ikiyerekana. Haleluya. Haleluya. Uvuganiye n'amabisha kure y'ibikingi by'amarembo. Wasiganye ubugingo bwacu uratwimana mana wavuganiye wavuganiye n'amabisha kure y'ibikingi wasiganye ubugingo bwacu mana ishimwe nanzira nanzira natsinzi ntagacukwa gutabarwa ushimwe Hallelujah, hallelujah. Tumukamane mashuwa mwami w'abantu. Mani shimwe yaraturengeye. Kandi nabitarageraho muhumure Imana izabagarukaho Gorigota yaririmbye ngo ni Imana idahemuka icyo yavuze izagikora ni Imana idahinduka icyo yavuze izagikora twongere tuhe icyubahiro Hallelujah. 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 Amen. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Amen. Igiturwanira intambara izo tuzi n'izo tutazi. Hallelujah. Isunzu mukiza ukomeye Gisige mwanyu muneseno Isunzu mukiza ukomeye Yuzwe n'ubucuti bwo mu ijuru Isunzu mukiza ukomeye Isunzu mukiza ukomeye niseguye amaboko yawe Yesu singitinya Isunzu mukiza ukomeye niseguye amaboko yawe Yeah.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Nukuri muri beza. Ntabwo muri benshi ngo urusengero rube rwuzuye. Ariko uri hano uri mwiza. Bwira uwo muntu mwicaranye ngo uri mwiza. Warakoze kutuzigama mana, ni
kumunsi wacu w'amakuba waduhaye kuririmba warakoze kutuzika anabira tonde stainebo warakoze warakoze n'iby'imbaraga warakoze kutuzika mamana n'iby'imbaraga kumunsi wacu w'amakuba waduhaye kuririmba mahano warakoze kutuzika mamana warakoze warakoze n'iby'imbaraga warakoze kutuzika mamana sawa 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 ibyo yakoze ibyo yakoze kera n'ibyo yakoze none n'ibyizakora n'iby'imbaraga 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 gusa ibyo yakoze ibyo yakoze kera n'ibyo yakoze none n'iby'izakora n'iby'imbaraga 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 gusa mbere y'uko turirimba indirimbo uwo muntu muri kumwe mwongere muhaguruke gato y'abari bahagaze nta kibazo tugiye kuvuga ngo n'iby'imbaraga n'iby'imbaraga nitugira akanyuma ngo n'iby'imbaraga ha mu mukubita aka kantu ni ukwishongora kuri satani uhita ukajya ngo n'iby'imbaraga gusa ha ni ukwishongora kuri satani iby'imbaraga twarabibonye ibyo yakoze ibyo yakoze uyu munsi nibyo igambiriye gukora n'iby'imbaraga gusa ibyo yakoze ibyo yakoze kera n'ibyo yakoze none n'ibyo izakora n'iby'imbaraga twagiye n'iby'imbaraga gusa yemwe yemwe aha hantu tutitonze twahagwa ni igiterane cy'abanyamasengesho ntabwo cyo aleluya sika imana ni yacu tando ala le destinable lando destinable lalabo ya sika ni ye man Shima Yesu Shima Yesu Shima Yesu Muri Korali Salemu dufite nk'umusaza Haleluya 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 Amen Umuntu avuze ko ari iby'imbaraga mwagira ngo arabeshye mfite ibihamya Haleluya Mana ishimwe Mana yankuye mu gucuruza urumogi ikankura mu kurunywa Haleluya Imana ishimwe ikangira umubyeyi nkaba ndi umubyeyi ufite abana batandatu b'abahungu ikankarabye ikansiga ikankura mu ico nk'abandi Haleluya Mana ishimwe ninde washobora ibyo ninde wagukiza uwo mwotsi w'igihe kirekire tereka Yesu wenyine n'iby'imbaraga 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 umuntu uri buze gukenera ibindi bihe byiza byo gufashwa bitari ibi sorry nandi kubwira ngo hari umusaza wanabaye ahangaha muze wabaye muri Gorigota wabaye muri Hekorari uyu musaza na sheri we niba arahari
mukecuru arahari nabana babo bose baze uyu musaza abaye perezida wa Gorigota kandi ntabwo mu munsi hari muri kangahe nyakubaha perezida hari mirongo cyenda na n'icyenda hanyuma no muri bibiri icyenda n'icyenda no muri bibiri hari abantu babaga muri Gorigota muri cyenda n'icyenda muramwibuka aha naringize ngo arabeshye mana ku isabato ntabwo yabeshye uyu musaza turamukunda uyu ni sheri we uyu ni umuhungu we uyu ni umuhungu we bafite n'abandi bataje bafite n'undi mukobwa n'undi muhungu nabo tubana muri korali turabakunda cyane ubakomera amashyi imana ibahe umugisha musubire kwicara aba bana babo bavukiye muri uyu mujyi nabo kandi bagiye babona iby'imbaraga uyu musaza agiye abona inyungu nyinshi zo gukorera imana haleluya Haleluya! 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 Gorogota haleluya! Nabonye mu bantu twabanye muri korali haleluya muri myaka mvuze nageze hano mu mwaka wa nageze hano icyenda gatandatu hanyuma urusengero rwari hariya nitwe twaryubakaga ndi kumwe na mwarimu Manuel amamvukiye ndumva abyibuka n'abandi barusha Imana bagiye mbabona turashimira Imana ko tugarutse iwacu ndi umukristo wa hano twavunye hano na Gorogota na ASP hanyuma rero kandi Imana yabanye natwe turi kabuga kandi turacyakomeje urugendo Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu Amen Amen hari umuntu witwa Kayitesi twaririmbanye hano muri Kwa Salem Kayitesi arahari ari hehe nguyu rwose uyu ni umufondatrice wa Kwa Salem musaza we niwe perezida wacu Kayiranga naze hano murabona yuko Kayitesi we turangana muri taye ariko musaza we murabona ko Imana yagize neza aya ni amasezerano yuzuyemo hano Kayitesi natere haleluya yatubere ambasaderi mwiza hano haleluya haleluya Haleluya! Nejejwe n'Imana kwirinda isezerano ikarisohoza. Najyaga ngira umubabaro wa Salemu, Imana ikatubwira ngo izatugira neza twarabaririmbyi bake cyane. Ni korali rero nigiyemo gusenga, ni korali nakozemo umurimo mu buryo bushoboka. Haleluya! Shimye Imana ko icyo yavuganye nanjye yagisohoje. Imana muyimpere umuhamya. Arakoze cyane Na song is the one that can't see this and your
Chara
Have it.
wikwigirira nabi sigaho witakaza icyizere umugambi w'Imana uyoba gutsindwa nuhera izagutabara have have wikwigirira nabi sigaho witakaza icyizere umugambi w'Imana Have have we pretend we sigaho witakaza icyizere umugambi w'Imana uyoba gutsindwa uhera izagutabara Shiki baraza hari uburyo bayibonye
nifurije kuyibona nawe reka duhaguruke twongere tuyihereze icyubahiro amina amina urakabyara uragaheka warandengeye wa mana we haleluya ndagira ngo mwari musafari wabanye natwe neza kandi twagiranye ibihe byiza ngwino nawe uvuga uko wayibonye mu buryo bw'indirimbo abadiakoni abadiakoni batwigiriza igiturisho hafi Don't you see? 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 Don't you see?
Shingira mabuye aha turago aba kibuka bahari bagirana abo witeka yashingira mabuye. Hallelujah, hallelujah. Hey, ingira nyicanga we. Amen, amen, hallelujah.
Thank you.
umwami w'igihugu tujyamo ni mwiza njye ndamukunda cyane yatubwiye ko imitontomo y'intare twumva tudakwiye kuzitinya kuko ziraziritse umwami w'igihugu tujyamo ni mwiza njye ndamukunda Yesu cyane yatubwiye ko imitontomo y'intare twumva tudakwiye kuzitinya kuko ziraziritse yatubwiye ko urusobe rw'ibibazo n'ibigeragezo tudakwiye kubitinya kuko biraziritse yatubwiye ko imitontomo y'intare twumva tudakwiye kuzitinya soko kamasi bwanjenzi niba hajera bama masi bashira umwuma bakomeza urugendo ku musozi biruhanya yashize agasoko kamasi cyangwa basubira inyuma yabasanze akazu k'icumbi kubatswe n'umwami w'ururembo araruhuka asa n'umuzingo akomeza urugendo ntiyataba uteka badushigira amabuye waraturengeye wavuganiye kure n'ababisha kure ibikingi by'amarembo bayidusabye badusaba iby'imbaraga ariko turasubiramo imwe kubera ko baduha indirimbo eshatu turirimbe iby'imbaraga
reka dusubiremo iby'imbaraga ubwo abari basabye baraturengeye bihangane ariko ziri kuri YouTube mwajyayo yitwa Salem Kwaya Kabuka mwajyayo kuri YouTube channel yacu ziriho twarazisohoye murakoze mukomeze mufashe mu izina rya Yesu Haleluya Hallelujah, hallelujah, hallelujah. What do you say?
kugira ngo Salemu uyu munsi mube muri hano nicyo cyatumye ibazigama